uyu mugoroba ni umwe uremye Imana. Biravuga ngo Mafiya ni Musa wasuraga bene. Uyu mwanya watwemereye twese turaha ababajeyi, abakozi b'Imana batandukanye, abahungu n'abakobwa n'abana bacu. Mlirimbye ngo naona pendo kubwa mno latoka kwa Mwokozi wangu, ni tele kama maji mengi yatembeayo bahari. Yarabivuze ngo ubwiru bw'Imana burakomeye. Imana kwereka ngo ko ari umuntu ikamamazwa gusa. Yakoze umushinga wo kuza gushaka icyari cyabazima, ntari kure n'amasezerano, ariko ngo twigeze hafi. Yaravuze ngo siku moja mavuno yataisha kabisa na baada ya hayo hukumu. Aravuga ngo jua litazimika siku hiyo na utasikia injili. Izina rya Yesu. Ubwiza bwawe buraha. Twongera kukubwira ngo umanure warabuzanye, kandi niho wa mbere utarabusubiranye. Waravuze ngo bazashakana umwete ngo niyo bazamba. None aba badamu kurabona nta mwete bafite, aba bagabo urabona nta bafite, abahungu n'abakobwa nduhari babona, abana nabo se ukundi wawirebera mu ijoro. Twese hano nta wagiye mu kabari, nta n'uwagiye kuri saka, twaje mu gitara, niho tukeneye. Yaja siku bayo wateule utafurahi. Haleluya. Siku hiyo matatizo nazo shida zitakoma. Haleluya. Uko tuwane ko twashe tugire neza. Ijambo ritwasuke, ijambo rikizirwa, ijambo rikingura amarembo. Eleside wamesisi ekokika merta sodeviza tukume mashiko kuri gisubizo. Sikuku aliponi. N'abakristo bose
utumira ijuru n'amatara mwagize neza. Ubundi abagukunda susha, abagukunda n'abagutekereza neza. Hari ibintu bitatu bikomeye ku buzima. Nubona umuntu arabigukorera, nurenga hepfo uzatanga ituro, cyangwa nuhura n'umuntu umubwire ngo ngwine mbe ngugusurure umwe fante kosha. Icyanga ni umuntu kukubwira ngo ndagushigikiye. Isi abaturage bose batuye isi bashigikiwe n'Imana, kuko itaza kudushigikira tuba waravutse, ariko kuba uriho niwe yonyine yagushigikiye. Ababishengera nimubwira muti kandi iyo gushigikiye ntawe utosha, iyo gushigikiye ntawe utogukura. Babuloni yigeze gukora akajagari yitorompa mu mutwe, baravuga ngo bagiye kwishirira umuhungu witwa Daniyeli wataramiye Imana, ngo barangize babwira umwami Dariyo, barambwira ngo uyu mutima tumumanure mu rwobo. Iyo gushigikiye ntawe utogukura. Namukiriza mwene wawe umubwire ngo Imana iguheze ugushigikiye. Sikuku aliponi okoa Yesu. Musabura vuga icyakabiri, uvuge ngo haleluya. Icyakabiri ni umuntu ugutega amatwi akakumviriza. Nubona guhaye iyo fasi, niba ufite amafaranga muzayasange, kuko ntabwo ari umuntu gusa wapfa kugutega amatwi, kuko turayagira twese, ariko siko baza bagutega bose amatwi. Ariko umve fasi, nubwo batoya gutega none amatwi, ariko bazayagutega kubwira amakuru agezweho, kandi yabaye utarabaho naje tarabaho. Nimusabure ibiganza. Amen. Witwa Joseph ngo bamutaye mu rwobo, baramugurisha. Sindavuga topic bashari mu mbere mabarangise umutimba aje mu isoko, kandi nta hantu wagoye k'isoko y'abantu. Wabona isoko y'imiceri, ukabona n'isoko y'ibihaza, ukabona n'isoko y'ibintu bijanye n'indagara, ariko isoko y'umuntu Mana uzature n'isoko y'abantu. Barangise ntibamutega amatwi, ariko ejo nimuzabure ibiganza. Ubwo batega gutega amatwi tekeka tuza, waba gusa iyunge n'Imana n'izitega abantu amatwi. Habe n'ibimuga izi batega amatwi, habe n'abadafite amashuri batega amatwi. Nenezerewe amatayo. Nimuzabure ibiganza. Sikuku aliponi okoa Yesu. Barangise umunsi umwe baravuga ngo mu gihugu cyose umwami yarose ibintu, ariko yabuze umuhezi igisubizo. Uwo munsi ngo agatimba kamwe kari karamwibagiwe, karavuga ngo muregerezane panamutu. Hari umuntu usha, hari no mu bulako hari mu muntu. Uyu mugoroba nimugire muti kandi ukungiza, ariko mugire Imana iguhaza umuntu gutunga urutoki rwiza. Amen. Amen. Kandi wowe ushinzwe ukiri hano ntugera hariya hirya, ariko murasa no kurukino yamwe murahangaha. Nimusabure ibiganza. Wasema haleluya. Uwo munsi ngo mutega amatwi, baravuga ati nta yandi makuru ufite, ziriya kazirindwa wabonye zibyibushye. Tafsiri ni ureba umuntu ushobora kumenya ibijyanye na management, economy ayimenye neza, ariko muri pasi ntibamuteze amatwi. Ndaguhumurisha, niba utarabona bagutega amatwi, bazayatega amatwi ari we bica.
mundamukiriza umubwire ngo tuza mu mutima wawe umunsi umwe harabaza gutega amatwi katange haleluya ni mwasi mani sema haleluya igitabo alisalama tanda tisikala bandala kata sapa chitangiriro ibice 39 n'umurongo wa 20 ukamuhomboka bibiri rambwira ngo Uwiteka atanga itangazo aravuga ngo Jose ndi kumwe n'abatu nzakugirira neza n'abasibi uhaye igikundi katre uhaye orientation ahantu uja kubona igisubizo direction urakoze nimugera mutya uyu mugoroba ni mutarufite ahantu ijambo ryikuyaho shini y'abashumba bara kuri ubu bumwe mufite ino hakuno ya ndahanga no hakuno muri abantu bese barundi kazi bakongomani kazi ni muri amashi muri abantu bese namarare nyatari mushinga angasa Mungu panga mambo na uongee kadiri na linganganga sika hata dizi maana tufashe tuanze tukomezesha namarare dushimira igihugu cyacu cy'u Burundi wari muze ko so hasi kugera hejuru kuko niyo batwemera bakaduha umutekano tugatera niba ufite amaboko komera Imana amashi ku gihugu cyacu ibice 6 umurongo wa 11 wa 12 hanyuma uri busome arahita simba some 18 n'19 arekera umuntu utakwandika yandike urwandiko rwa Paulo yandike ari Efeso ibice 5 umurongo wa 1 n'uwa 2 bacamanza igice cya 6 umurongo wa 11 ukamumbuka ku wa 12 abacamanza ibice 6 umurongo wa 11 ihomboke
ingano mu muvuri bengeramo vino ngo azihishe abamidiyani. 12. Marayika w'Uwiteka aramubonekera aramubwira ati Uwiteka ari kumwe nawe wa munyambaraga we ugira n'ubutwari. 18. Gideyoni arongera aravuga ati ndakwinginze tuve aha kugeza aho ndi bugarukire. Nakwinginga utayoke hano kwisekanye nyegediyo uhisa nyine uko kuntu kugira ngo aze kuza ngagaruka kugeza agarutse. shuka ndi bugarukire kuzaniye ituro kabishyira imbere yawe. Marayika aramusubiza ati ndaguma aha kugeza aho uri bugarukire. Amen. impamvu atarahangu ntacyo wayishuri icyo manisha. okay twavuze ibintu byinshi mu cyatuma umenya guhimbaza Imana no kwira. Tuvuga amagambo menshi kuri Dawudi, ariko nagira ngo mvuganye kugira ngo bene data batari bahari nabo bayatahane. Turaba mu kintu cya mbere Dawudi nuko yamenye gutahura ubunini bw'Imana. Alijua karandere ya Mungu. Mubisa kunanira tukananirwa gutahura ubunini bw'Imana. Tuvuga icya kabiri nuko umenya igihe cyawe. Habari za Daudi akajua muda. Kitu kigoye cyagoye isi kubera umuntu kutamenya igihe cye karusha kwinjira mu bitamureba. Icya gatatu ni ugutunga ijambo ry'Imana. Icya kane ni ukudatirikoresha. Twinjire mu bacyamazi ni muzamure ibiganza amara Imana abashimisha. Konsekansi y'abacamanza simbi ariko igende giti yazanywe n'ibintu bine bikomoka kuri Yosuwa mu burangare. Nubana n'itwari tukarangara, nubana n'umunyabwenge tukarangara, nubana n'umuntu w'umucuruzi ukomeye tukarangara. Ndasenze muri ayo materaniro no muri uku kuramya no guhimbaza tugatunge kurangara. Abantu mwese mushaye muri aho mufite abana baba babiri baba n'abuzukuru n'abuzukuruza timutunge kurangara, kuko kurangara ni indwara irusha sida ikarusha na kanseri. Iyo umuntu arangaye abasimu basaba mwinjira akazabona no kumanywa. Erara yangana Yosuwa yapfuye amaze gukora imirimo yasiga umusimu. Nayo probleme dufite mu Banyafurika, umuntu agatangira kampuni yarangiza kampuni kambi yiwe gusa, amasinyatire nayiwe gusa, umugore ntazi amakuru, abana ntibazi amakuru, yarangiza akabashorera nta muntu n'umwe uzi amakuru. Imodoka ya mugongo yazagara kuri banki zikaba imaza ndende kuko ndimo mbwiriza abanyamujyi b'abanyabwenge nabo maze gufungura za akaunti ibyo ngibyo babyumvise. Icya kabiri Yosuwa yakoze ngo yishize abagedeyo, atasiyo n'abagedeyo kandi n'abatipe bagira utwenge twenge. Nubana n'umuntu ugira utwenge twenge umayeni mayeni bucaca bucaca bukorofi bukorofi tukamusezera. Abagabiyani baramubwira ngo twebwe tuvuye kure, kandi ikimenyetso cya mbere dore ibirato byacu birimo ibiraka n'amatu n'aya mapataro yacu tuhabona kuko
hakuona mbali na hakuchunguza kanuni na maseni ya Ugebeyoni. Ngo arabinjiza ngo bagarara ku gatuti. Uri umugabo nagukunze. Nukuvuga ngo mugutumira muzatumira. Keka wenda uwo musi muzahamagara impandika mivuga tukashimisha. Hari abantu bazakwakira ukabura intro, ukabura na development, ukabura na conclusion. None ukazima ngo barangiza igiterane vuba nano muhita bita ariko hano kwishira nuko nyine mfite urugo na mekanisa y'ubuye umuntu yo hati mumanya mumuyeke uyo shetani ikaenda kumweva shagireka nabo makitula besha akutanya ugomba kumenya ni bande bishi ugomba kumenya bishara tuwa bakurikirana kadre niki bataha ugakora switch kwaje kubasura ukareba nimba baza bakurikira ijambo rivuga nimba bavuze mu ijambo dukore bibiri kama ngo udakora ta nimba baza birirwa mu rugo kora seminari ukuwa Tanzania watu hano iwacu nuko nubwira umumva tavunika ushobora aranga muri pasire Yoshua muri mu gitabo cya Yoshua igice cya mbere n'umurongo wa mbere Imana yamutangaje itangazo iramubwira ngo korabanye na Mose because of no Mose aramutegura ariko Yoshua ntategura Mose arategura Yoshua ntiyategura Abagebeyoni kwa Mose ndinjye ariko kuri gice Yoshua kubasi tiwigisha Abagebeyoni ngo biriya ni ibyabo nigisirimba ni cyacu jewe nakoye kubera igisirimba abana baje bose bazababona ababahereza amafaranga tukishura amashuri kubera igisirimba wowe nubivamo matayo n'ijuru n'amatayo tituzabivamo igihe cy'ikorari cyacu cyararangiye bagute igihe cy'ikorari cyararangiye kitari kurukina ngo cyararangiye ngo biriya n'ibyaba we Abagebeyoni barakwishiranye ayo masamu ufite goronzoka muziki nyamurenge cyo kugoronzoka no kugaruka no gukinira munda mukiriza umubwire ngo irinda Abagebeyoni goronzoka uje mu gitaro musabirikazi mukomere Imana mushimishe kundolo mwami Yesu we tomati nari bakumbuye Moses we tireke reko utakonura ibintu buri nimuzamure ibiganza yabo Imana irashe rukuruka Imana nimuvuge ngo haleluya ikosa rya gatatu ryashu ngo yibagirwa kare munda mukirisi umubwire ngo isi izakwibagirwa ariko Imana ya Isiraheli ntabwo izakwibagirwa ntibisaba aramukanyije urakize umubwire yuweni yakwibagirwa pamu ikatwibagirwa ndetse n'ubundi bariya batipe ngo bagabanyije nibashaka bagabanya ntibaratema umugozi na edikota y'ibisubizo by'ijuru ndabikubwira nimugire
isiza kwiga zo mataneleke jewe nikoreye amavere y'umu 80 nata nyakura mu gwego nyageza mu soko ya gatatu ko mu bitego sinagurisha nive kisema ndio abantu bakomeye bagira ahantu bandika ibintu mateka. Umunsi umwe Daudi yabwiye Sawuli aramubwira ngo huko nilikuwepo nina historia. Abagande baravuga ngo ndina amateka naye cyari kije kiganiro urashaka gukomera habe n'ikibitera genda wandika attention n'umuntu wandika amagambo azayibagira mais écrit desishe ndabera abasore bari aho bose n'abarisazi ariko kuva igitero n'ikibara amagambo yose twagerageje kuvuga na wanditse muri wowe ejo bundi wabona vizo kaje Australia bakagusingiriza itorero umuzungu umwe